mwateguraga gute, mwakoraga amanama gute, yagiraga gute kugira ngo mugire kugira aho mwica umuntu? Twari dufite nk'abantu bakuru bakuze beba abayobozi, mbega sivuga ko ari ubukure ku mubiri, nabari abayobozi nibo batampangaga izo gahunda, bati ubu ngubu turajya ahanaha, ejo se tuzajya ahanaha. Ngabo bati no kurwo no guhashya umwanzi, kandi umwanzi yari umututsi. Inkotanyi ni nziza, nta muhutu n'umwe uzasigara, ni ukuzaza zishyira hasi. Ati namwe rero nimuhaguruke turwanye umwanzi hakiri kare. Ibwo turwara tuzi rero ko inkotanyi zizaza zirimbura umuhutu wese, nta muhutu uzasigara. Baraje barica batemba umuryango, ubu njye mureba nabuze umuryango, nabuze amacumbi, nabuze urugwiro, nabuze ababyeyi, nabuze rubanda. Duharanire ko bitazongera kubaho.